arya nanditseho ndi uyu wunde uyu re ntabwo yakwitaba yakwitaba wowe ikintu kiriho kimwe ikintu kiriho kimwe n'ikindi rekanze turebe icyo twakora cyo tunaganira tujye mu mwanya w'abo tuganiraho kuko buriya sabe niyo byose abyikururi yagombye kuba yaramenye uko byatangiye mbere yo gufata icyemezo cyo kwirukanka harishobora kuba hari amagambo yabwiwe wenda akabe kashobotse hama hamwe bakamukanga ibyo uko expectinga ibyo biri muri video uyu mugabo aravuga ngo yego urete gato manza kangu somera imesa ibindi reka nze nguhereze sabe ntabwo ngukemeje ijambo abe umva hano uko bavuga hano baravuze ngo ntuvuge izina ryanjye si Johnny yasobanuye ko ngo ngwino yari asanzwe azana abantu uwo si Johnny akamuganiriza ngo abireke bwa gatatu haje Sabe uwo si Johnny ahamagara umushuti we amubwira ko we na ngwino bari aho iyo nshuti ya si Johnny iti dufate video hanyuma tuze exactly. Buretse gato tuze kuyibereka tubagira inama bareke ibyo barimo kuko bari gusenya umuryango nyarwanda umva ye kagubwa umva sha umva izo mpuwe mwarimo ba ese wewe muretse ndangize wewe muretse ndangize baramwihamagariye manza wumve uko bari gusenya umuryango nyarwanda bahita bagira inama bigira inama yo guhamagara Sabe ngo asohoke aho gusohoka haza ngwino ndebe aza afite amahane avugana niyo nshuti ya si Johnny hanyuma si Johnny atangira gufata video kugira ngo batazaba injajwa urabyumvishe none ahindutse derira gute inde nuza umudamu hari uburyo dusesengura ibintu nyine ugasanga none kankubaza ikintu kimwe uretse gato ashobora kubikora kugira ngo yerekane ko atari muri iyo misi kandi nyuma ngo nanone ngo bafashe video ari kwandikira none se ko ibindi bintu nandikiwe ariko se ibindi bintu nandikiwe n'umuntu kandi umuntu ubinyandikiye aramwe ngo simvuge izina rye bivuze ko ibindi bishobora guhinduka ibyavuze biri mu kiganiro umuntu ashobora no kubikora kugira ngo baze kubona ko atari muri iyo operasiyo akaza yisazije ni ukuvuga ahangaha turimo turashyiramo izo prejudice zo kuvuga yuko umudamu yagambaniye Sabe ariko mu by'ukuri nawe ni victime sibyo icya mbere wenda yagombye kuba yaramugiriye inama yo gushaka ahantu heza hatari hariya icyo ni icya mbere nanjye rwose nemeranye na Keza ariko hari amakaro icya kabiri uriya si John na mugenzi we bari babapangiye rwose yani ku batagombaga gucika uko byaje kugenda kose keretse iyo baganira Sabe akemera akavugana nabo burya rwose guhunga nayibonyemo ko yagize igihunga cyinshi cyane undi iyo bu yaravuze ngo ibyo yatinye nibyo byamugezeho urikumva hari aho biba ngombwa ukafronta umuntu akubwira ngo guhungete ukamwegera ukamureba mu maso bari bamutangiye kare bamuhamagara urimo urakora iki mwaho ngaho sohoka urumva bamuhamagaye ngo inshuro eshatu iya gatatu nibwo yitabye hanyuma bamubwiye ngo nasohoke umudamu aba ari gusohoka ajya kunegosiya asohokana amahane menshi noneho urya mugabo wafashe videwo ajya mu cyumba ahantu ngo mu gikoni cyiwe ibyo nababwiye ni iki ngiki reka dufate abandi bantu bazamutse mufate ijambo reka turabe bazamutse uwase fata ijambo uwase rimwe uwase kabiri uwase manuka ese godefa uwase ntaho hari reka nivugira akantu
kandi ariko harimo n'ubugome pe no kuri sabe nubwo nyine byamubayeho ejo nabonye ikiganiro cy'uriya muhungu bita ngo ni akarabo reka manze nshyireho ntuza reka manze nshyireho iyi video murebe kuri dashboard nibuta following ntayubona nayishyizeho mwavuga murebe urumva arangije arakara baravuga ati namwatsi ikiganiro arakinyima ati ubu rero ati ninjye mukuru w'ibimuga mu Rwanda ati namwakire ninjye uzajya muhina bakuru uriya musazi abanyarwanda turabagome pe numva ko byaba namwumvise ngo ni nonsense ziriya so dukomeje rero reka dufate ubwo ni ubugome oya nta bugome ni ubusazi bantu hose bagomba na uri umugome uje kubivuga aha ngaha na uri oya ngewe nge ndavuga ibiri ku muhanda ndese ninjye ko biri kuri video iyo video izasiba mangu nuko mbivuze video ahi kature video ahi Yesu busuzanye uri ndabizi washize wapfuye ari kwihangane nyine yagutaye sha wa mubyeyi we njumba bare nunzane we ndufite umutima mubi ahubwo dukeneye kuvuga agafaranga ibyo ari butubwire none uyu munsi uwase yaje njyewe ntihagira umuntu ntundaho ntihagira umuntu oya abashuti basambe ntago bazi watugonye abashuti basambe njye nta nshuti njye ikimashini nta muntu nzi nta n'inshuti ngira uwase fata ijambo iyi video suduwaye komba nahita ari kugenda buriya ntacyo natuma tuvuga uwase twagiye oya nimuvuge shiri nimuvuge buriya ariko rero nawe kuvugira sabe nawe ugakabiza kandi hano ntabwo ndi kumwumva shu ntabwo ndi kumuvuge uko muri kubyumva niko nari ndi kubyumva babaranunzane muri no space ntabwo ari igihe yakorewe sibyo ndavuga ngo hano hari freedom of speech kuko nta muntu n'umuhari sabe ntari kuvuga na ngwino ndebe abantu babiri nibo babashaka kuvuga twagiye icyo tugenda twati uku n'ukuri ariko ubu kano kanya ubu rwose gira icyo avugaho ntitukiburane rero ngiye uko byumva ni gutya sabe nubwo bashaka baramupangiye ikigaragara ariko n'ubundi yari asanzwe ajya kurya akantu kwa ngwino ndebe ngwino ndebe aravuga ati uyu muntu maybe ko hari ibintu batumvikanyeho wende baravuga ati rero ntabwo naba narakubuze nk'umugabo ngo ranakubure oya byanavuzwe kenshi cyane byaranavuzwe kenshi byaravuzwe ariko nta bimenyetso twari dufite niyo mpamvu tutabyemeraga ariko noneho haba tuzaniye ibimenyetso sibyo rero sabe nareke tumwote kereka tumukire ku gasonga bugari tumwote kuko nawe yota abandi rero sabe first of all niwe wabyiteye kuko ntawamukuyiwe yikuyiwe yijyana kwa ngwino ndebe ikindi abantu numvise bavuga ngo sabe ngo kuki ngo yanyuze hari inyuma none se nako hari umuntu ngo sabe ngo atinya amafoto ubu sabe umubonye ahantu mu bukwe ukajya kumufotora yahita ajya guca munsi y'amakaza akirukaga cyangwa munsi y'amatable ushobora kukubwira neza ukakubwira ngo si nkunda amafoto wimfotora ariko ntabwo yajya guca inyuma y'igikari so rero iriya video mu kanya batweretse niyerekana ko nyine yari ari mu bintu bitari byiza ikindi kandi afite ikintu yishinza kubera ko yaba nta kintu yishinza yari gusohoka bashaka bakamufata video agasohoka yemye agaca mu muryango ahubwo ati n'uzambaza nzasobanura Godfa nyeherereza ino video kuri WhatsApp wenda akavuga ati ndimba tizamuka niba uri hano wenda akavuga ati ngiyo ndabaye mpamagaye either arwaye cyangwa se afite ikibazo ariko kuko yari azi neza ko yaje gukora amabara niyo mpamvu yabonye ko za kamera bamutunze kamera ajya guca mu gikari ariko asanga radari hose zirahari rero sabe ntareke tumwote ahubwo icyo tumusaba ahubwo se ni mu gikari kuko ari mu bishingwe maybe ko icyo gikari bafite nyine kurumva ahandi hari inzira wampaye iyo video kuri WhatsApp ubanza ahubwo nani y'ibishingwe barayimuriye inyuma y'inzu nabonye ariho bwibutse ko gusakaza video bigize icyaha nta Bria tukomeze aha twihuta ninde uwase wasoje reka ndasoje Godfa ndasoje rangi uyu urarangije urarangije uwase ndagaruka mu kanya reka gato maze ngira akantu okay twagiye bwana ndimbati wiriwe ndimbati wiriwe wiriwe amakuru nari bigo gifata kubona iyi video wumvishe warira ibintu tubabwira ati mara kubona biri confirm di kwa simbutse urupangu wumvishe ugize ubwoba munda ahubwo nanjye navunitse ndimo ndacumbagiye mbere y'uburetse gato ndimba ati ndakwakira muri aya magambo he
Ndimbati wiriwe wiriwe neza Godfather wumvise ugize ubwoba munda simunda gusa ahubwo n'umugongo wacitse ngaho ijambo ni ryawe buriya rero ejo bundi nibwo twavugaga tukavuga abantu badutera amabuye badutera amagambo abantu baravuga bati ibintu nyamara biba biriho abantu bagahakana ubuse abantu baracyahakanara abantu nibaze twubaka urukundo rero noneho igihe kirageze abantu nibasaka inzobe ngiye kugeza amasaha nta kintu na kimwe kiremeza ko Sabe yaravuye gusambana oya wasanga hariya kiriya gipangu uburetse gato wasanga kiriya gipangu cyari gitewe n'ibisambo ngira ngo mwabonye abo batangaje ejo bundi bamaze abantu babazengereza icyo ni kimwe ikindi cya kabiri wasanga muri ya rupangu ntabonetsemo inzoka y'impiri uburetse gato ikindi cya gatatu wasanga kiriya gipangu cyari gihiye amashanyarazi agifashe Godfather, you're a good person. Nyine ariko norese umuntu kuki Sabe Sabe irukanka yarahunze iki hariya ibyo byose uri kuvuga ko hatari hahiye ko nta mwotse twabonye ko nta nzoka twabonye abari bahari ko babashaka kuyica ko nta bisambo byari bihateye hari hari n'abandi bantu wabonye urinda kuvuga ko umuntu yagiye gusesera hari ahubwo si urubavu rwagumyemo ko nabonye hari n'ahantu ikintu cyamutikuye mu rubavu ushyizemo ubugome nawe reka gushinyagura kuko ndabizi ntabwo reka gushinyagura nawe ukubitiye mu mavi ariko se ndinda gushinyagura ushyizemo nawe ubugome ibintu byagaragaye se ntabwo mwabonye ikintu mu rubavu we kuki ntabwo mwabonye ikintu mu rubavu ikintu cy'umuzi w'igiti cyashaje ago mwakibonye reka rero reka njye wenda mvuge ku ruhande tureke ibindi bintu ibi bintu byose bikwiriye kuduha isomo njye nabwiye abantu ngo igihe kiragera byose birashoboka ibishoboka rero ntago bishobokera umuntu umwe bishobokera twese ego yagiye se nagira ngo nsaba abantu bose bafitanye ibibazo ko bakwiriye kwegerana bakabicoca bakabirangiza bakagira urukundo kuko aka kanya turimo tuvugana ibi bintu bikwiriye kuduha isomo ndimba muri ibi bintu utibigona kuduha isomo ibintu turi kuvuga kuri Sabe uretse kubona ari kuguruka kandi ari icyamamare ibintu yakoze bigize icyaha oya bigize amakosa oya Sabe hari umurega oya ntago bigize amakosa ntibigize icyaha ahubwo bigize amakuru amakuru ashingiye kuki ashingiye ku kujya kuri space ugahamagara abantu ukaduhuza abantu barenga 1,000,000 abantu bose bakaza bakavuga ku muntu umwe bigize icyamamare gutanga akazi byaguhaye akazi wakagombye kuba urimo gukora ibindi
twakagombye kuba nange hari narindimo gukina hakuri kubirimo narindimo komeza umva wowe Godfather akakanya byaguhaye akakanya rero none se wagira ngo abantu barimo gusimbuka ibipangu banganike barahari hari n'abaryamye aho ngaho mwebwe murimo gutekereza ariko kubera ko umuntu wese agerwaho n'igihe cye iki gihe ni icya Sabe ntihagire n'umuntu wongera kuvuga ngo bavuze Sabe nicyo gihe cye aravaho hajyaho abandi hari byabanje Dr Dr Rabiot uranyumva ntihagire rero umuntu wongera kuvuga ngo bavuze turi kuvuga ibi Dr Rabiot Rabiot wagikatfish noneho umuntu ayerva neza turakumva fungura mike yawe Rabiot Rabiot fungura mike urebe Rabiot yaragiye yitirindi katfish itwa Rabiot wagiye kuyitirira undi muntu kubera iki Rabiot wanyawe nguyino ndi mushobotse kabisa oswaki muwiriwe bironeza Godfather nabari kuri space bandi bose ndabashuhuje turakwikirije nyuma yuko dushimangiye ko Sabe yavunitse atsikiye tukaba twabonye aho ubimeze bitya biti Osoki ndakwakiriye ubu ngubu amakuru ari hanze n'amavideo baravuga mu kinyarwanda ngo nta foto nta cyabaye nta video nta cyabaye ubu ngubu twitegereje tugasubiza amaso inyuma biragaragara ko hari cyabaye aho bigaragara ko Sabe yakase agakatinguni ukugurukuga kunyokera mu muzi w'umuvumu hanyuma mu gufota cyangwa mu guparashita asimbuka hakabanza bivugwa ko ngo yabanje akaguru kavunitse kakabura equilibre nakandi kakabika kavunika kuko mukuri n'ubyitegereza hano akata aba paparazzi yarasimbutse agiye gutera intambwe ahindukiye umuzi w'umuvumu uramufata akaguru uhitume na anko urayica agize ngo agere ku rupangwa parashite kumanuka hasabura equilibre oswaki uyu mugabo yahumbye ikibazo kibanze gusa ndahita nsubiza icyo ngicyo byanze bikunze yahungaga aba amasura y'abantu yangaga ko abantu bamubona mu maso njye nicyo ntekereza kuko hariya ntabwo ari mu rugo rw'umugabo runaka ngo bivuge ko yaba yari yagiye kubagana mu rugo rw'abandi yari ku rugo rwa mubyara cyangwa mukuru buriye mu sheri we yigaruriye yego ubwo ubundi twebwe ntabwo twagombye kuba biturazi ishinga cyane umusheri yarabyivugiye ko ari umugabo w'ibyona ni ibintu bihari ntabwo ari imvugo ya Oscar Kim gusa umusheri wavuze ko ngwino ndebe yashimangiye ko Saba ari umugabo we igihe yarabishimangiye niba zira video ari ukuri kuko kugeza amagingo nta rukiko ruremeza ko arizo ubuhamya nyine tuba dutaramye ari ukugira ngo iminsi yicume usibye ko bidashimishije kuba abantu b'abagabo bajya gushungera undi mugabo baca umugani ko ngo aho umugabo aguye abandi batera utwatsi ubwo ariko nta kundi twebwe akazi kacu ni amakuru akazi kacu ni ukubyaza umusaruro freedom of expression ubwo nta kundi akariho karavugwa wa mugani gusa kuva umugore wa Saba nta kirego yigeze ajya gutanga ngo avuge ko yafashe umugabo we amuca inyuma kuva umugore gabo wa ngwino ndebe bivuga ko babaye batandukanye ariko bitari by'abakuburyo bw'amategeko cyangwa bwa burundu atatanze ikirego
no kuvuga ngo bano bantu twebwe ni societe ibashungereye kubera ko wenda ari ibyamamare naho bundi kugeza amajingo ya ntacyaha gihanwa n'amategeko kiri muri biriya twabonye kereka niba icyaha gihari ari ugufata amashusho utabiherewe uburenganzira ariko uriya wayafashe ashobora kuzisobanura ati nabonye umuntu uri kubebera ntekereza ko ari umubandi ni nkaho mvese yazabyitirira nkaho ari CCTV kamera zizabifashe ariko ari nk'ahantu mu rugo yicara yatuje bakamufotora atari kubebera kuriya we yabarega ko bamufotoye atabahaye uburenganzira yabarega ko bakwije amafoto ye cyangwa amavideo ye nta burenganzira atanze so ni ibyo ngibyo gusa ufite icyo yindi ushaka ko mvugaho nakivuga gusa numvaga nshaka kubaza Ndimbati akora arizihiza kuba umwanzi we sinzi niba yemera ko ari umwanzi we nawe yahuye n'ibyago ariko icyo gihe ntabwo ntaho butandiye na wa wundi ubaye nkawe neza neza uzibye ko na situation zitari zimwe Ndimbati sinzi impamvu rwose wakwiye kumuruta ahubwo ukaza umukomeza icyo gihe nibwo twaguha amanota menshi cyane ye murakoze azwaki Ndimbati yewe ntago ndimo ndavuga nk'abandi bose ndimo ndavuga nk'abandi bose sinza ahubwo ikibazo niba ari ndimba turi kuvuga iyo mba ntari ndimba ati reka bive kuri ndimba ati reka nitwihoreje Jean Bosco amazina yawe aya nawe urizina rikomeye urizina riremereye ndimba ati kandi turi reka no kuvuga ariko aka kanya ndi kuvuga nk'abandi nawe ntabwo ndi kuvuga ku tera utwatsi we yaza gutera utwatsi wowe murututere utwatsi nge ndi kuvuga nk'abandi pe ahubwo nk'uko bivuze rwose nongere mbisubiremo birakwiye ko abagabo dukwiriye guteranira utwatsi birakwiye kabisa reka duterereho utwatsi n'abari inyuma yacu nabo tuzaterereho utwatsi nubwo twe bitatubayeho nk'uko bivuze ikangira akabazo mbaza Oswakim nk'umu nta kibazo ndahari inararibonye mu itangazamakuru ngenda umunyamategeko nawe nkurikirana byose ndeba kugira ngo hatagira ababikoreramo intuza akaba yatanga nk'inama ahubwo wowe mu bijyanye n'umwuga deontoloji iyi sikandare mu gihe nyirayo ataragira imbaraga zo kuvuga tukaba tubona ko ari na kesi irimo gucukumbura cyane byahagarara gute kugira ngo n'abantu batangaza izi nkuru barebe kuri mental health ya Sabe umuryango we n'inshuti ze byahagarara gute kugira ngo noneho byibuze avuga ati byarabaye se ba mbere ubikoze n'abandi barabikora n'abandi bazabikora byahagarara gute kuko jyewe iyo ndebye mbona ari igikuba kandi nkanatekereza ku muntu ku giti cye watangiye inama ngiye muri kuntangaza reka mbere yuko agusubiza mental health y'umugabo wa ngwino ndebe bimeze ite mani mujye mureka ibyo bintu ntabwo ibintu byo kunyura uruhande hano dufite umugabo wa Sabe muting amike yawe sabe nk'umunyamategeko twavuze ku ispesi atari uje mu miryango yahanwa rwose sabe muting amike yawe abe muting amike yawe okay thank you turavuga kuri video twabonye umuntu kandi ni wowe munyamategeko none uko tuzanira nk'imiryango kandi twavuze ko na muryango munyamuryango tuzana amaha ikintu cyerekeranye n'umuryango imiryango ntane turi kuvuga kuri Sabe
na video nangu ino ndebe uri muri video wigeze babazanamo impanga ye hano nta ntahuriye nabyo umuryango we nabakuru hano bari bari kugeza umuntu bivuga ndi guhitamo manura nu kuvuga ngo nabantu bari turi kuvuga kuri video y'abantu bayirimo c'est tout ibyo bindi byo kuzana iyo miryango sinshaka kubimenya ariko ni mushaka kuzana miryango cyangwa nabo bandi umuntu wa mbere ukereye kugirirwa impuhwe numugabo wasenyewe urimo kumva ibyo bindi twagiye rero ntaje ndimo buriya ni hajya ho kunenga reka twumve nabandi hajya ho no kunenga sabe wa munenga bukira bugacya sibyo ariko none reka dukomeze rero kumukungu barye arwaye da oya abone kukarwa amuntu turi kunenga no turi kuva kuri video ariko se yakoze ikihe cyaha ewe data we aho naho rero sabe yakoze ikihe cyaha nta cyasabe yakoze ariko Godfather aho waba wivuguruje kuko wivuguruje kandi ariwe ntandara kuko musenya kuri kwa muryango uziko kera yo wacaga uri seriye ndi seriye nyine uri seriye gute se kandi bakubwira ko aya masaha muri video y'uyu mugabo yavuze ko yavuze ko sabe yarabaye umuntu wa gatatu bashumiriza ngo bazana andi ma video kandi arahari niko kubaza nti batubwiye ko sabe yari umuntu wa gatatu ariko ariko nkubwire Godfather yera ufite iganiro winda kumva usoki abe yarafatanye mu gihanga we niwe bafotoye kandi buriya saba iyo yicira inzira zisanzwe bakamufotora bagakwiza ari ama video kuri iki yashoboraga byari kuba ari bisanzwe kandi nanone kubikwiza yashoboraga no kubarega ko bamufotoye bashyize hanze privacy ye urumva urugo ni urugendwa urugo ni urugendwa reka nkubwire sabe turwaye indwara imwe urukumva sabe arwaye indwara nk'iyi yanjye iyi ndwara ubundi bayita ya kuruya disorder mutual mic madam iyi ndwara bayita ya kuruya disorder ni indwara yo gutinya kamera urumva njyewe nk'umuntu utinya kamera sabe ndamwumva kubona umuntu nka sabe especially reka twemere ko my friend ntabwo muza gufata sabe ngo muvuge ko yaragiye gukwe hari ari gusambana kugeza igihe tuzabona boxer ya sabe ariko ndo tutarabona oya kereka muri icyo cyumba niba bari baratezemo na kamera bakazazana na operation urumva kamera zabura warebyo video ngo ha video nashyizeho wayibonye reka ndayireba yes si sambwe ajya hagaragara uri nduvuga umva ndimba ba abireka ndimba umva ko dufata muri inyuma ngo zisanzwe reba ariko muri bazima umva Godfather yego uri buka president w'u Faransa witwa François Hollande uko yafataga gaskuta akajya kugira uko yigenza ku munyamakuru kazi agaca mu nzira zibeberwa akajyayo urumva so sabe noneho rero we ahubwo hano abagabo bagombye ko bari gutanga inama y'ukuntu abafite uko bigenza ku biro bya kabiri bya gatatu bajya bihisha ntibafatwe ushimangiye ko sabe hari yari yagiye gutera akabariro ntabwo mvuze ko ariko yari yagiye gutera urumva ariko itegeko ry'ibimenyetso sibyo rwose ibi byose birajyana bikuzuza neza ikimenyetso si musika sibyo uyamuvana amategeko hano ndabasabye amategeko uri mu guhaka ibimenyetso bari kubivuga ukabihaka nawe rero sibyo ushaka kubihana abantu gusambana hano bikuruye byose byujuje elema zigize rukumva zigize adultery rwose ntashidikanywa amakuru mfite ngo iriya nzu ni ya Sarongo ngo hari harimo imyuka mibi niba musabo yahunze ngo yumve ibintu kugara ariruka uragira ngo kurura abantu baza n'ibindi bimenyetso kandi uko abantu bacukumbura niko baza n'ikindi kimenyetso ikindi kimenyetso unyuma ahangaha kete niwe bamugana mu kenyetso twose baratwadushyira hanze ariko ibi birahagije kuba abantu babivugaho bakanifataho n'umwanzuro ndabaza reka mbaze ikintu kimwe kambere ibintu ari ikintu muri kwirengagiza usoki iyi video yagiye hanze uyu munsi niragiye hanze mbere ni mu bigaragara ni yafashwe mbere uravuga ya yindi agaragara ari kwikanda akaguru aryamye ari hanze ari hasi mu muhanda niyi ngiye ari gusohoka mu nzu niyi agendesha amaguru ye niyi yafashwe mbere ntabwo icyo nagisubiza kubera ko no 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 no
yafashwe mbere nabwo nzobere bya fact checking ntabwo nzobere bya fact checking iyi ngiyi no uretse gato ibi ni ibintu turabona video ahunga kandi nabahanga cyane I'm going to go to the house. Muri video ya iyi ngiyi ya kabiri batweretse ya kabiri biragaragara ko yafashwe mbere urimo kumva abana mu woninga urukumva aniruka tunagaragara ayivunikiramo tumureba ariko nkibaza ni iyihe mpamvu video yafashwe mbere ari batweretse nyuma urukumva icyo kintu bagategereza iminsi nukuvuga ngo ibingi urabona ko hongeye hagashya nyuma y'iminsi ibiri nibitwekera baraduha pate 3 exactement amakuru mfite uswakimo hariho video zitandatu bari kubareka nyine mukanza mukivamo mukivuguruza mukivuga urukunyumva impamvu hazi ya nyuma nuko bari bazi ko mutazabyemera uretse gato hari umuntu wavuze ngo ndaje isi bote mbagaragaze mwese mugiye kujya hanze umwe ku wundi inde ni wowe utahiwe inde mvuze nde urataka andi minsi urataka andi minsi ndimba niwo nweso wagira ngo wowe wagira ndasabye imbabazi mu mureke inde uvuze mu kindimba ndimba tuvuze mu kiburetse gatoya uvuze mu kindimba buriya nawe barimo baraguhiga uko kwihisha kamera kumanuka manuka komeza umpige ugode fari ko umumanuro yusa uwo muntu wavuze ngo tuvuge yavuze ko nawe uzakurikira umva Godfather garura ndimba ati mugaro umuhoyo busa pe kubera yavuze ngo nanjye bazampiga ntabwo ari uzaguhiga yakotinga ku muntu wavuze ko ari wowe utayo ese ya ese ugize umurandura nzuzi naringize ngo ndimba ati nabari kumpi nari numva yari gukotinga uriya uwihoreze ko ari umuntu w'imana kuba naza mvuga nti buriya nawe bashobora kuba barimo kuguhiga w'intege iminsi none se undi hari uwayumutima mubwiye nabi ntabwo se Godfather wakwambuka ntuza Railway gari ya moshi igiye kwambuka uri guhunga kamera ku buryo gari ya moshi kugonga ariko abe mureka ne na Godfather